ngo uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe oh uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe oh ngo uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe oh uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe oh ngo uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe amen oh